Dutangiye igice cya gatandatu cy'umugani wa Nyangufi na bakuru be. Mukomeza mukora share na subscribe ndetse na comment kuri iyi channel, dukomeza twumva imigani nyarwanda. Aho Nyamuryabana yagarukiye, abwira umugore we ati: "Byuka ujye kwambika twatwo ntazi tw'ejo nimugoroba." Umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo we aho yabereye, akeka ko amubwira kujya guha ba bana icyo kwambara koko, naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aza kuziteka neza. Ubwo aherako abyuka, ageze aho abakobwa bari baryamye akubitwa n'inkuba, asanze intumbi zabo zigaramye mu ivu y'amaraso. Niko kuvugana agahinda kenshi n'umubabaro ati: "Cyampekuye cyo kwaga ku gasi, nari nzi ko inda yacyo izajya ikoraho." Ati: "None inda yacyo irarikoze." Ako kanya ata umutwe, asa n'ufashwe n'ibisazi, yikubita hasi, ubwo araraba, amera nk'uwaciye rwose. Nyamuryabana aho yasigaye aza gutekereza ati: "Reka nanjye njye mbyuke njye gufasha umugore, bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire." Aho umugabo yari ashyize mu gaciro, kuko bene iyo mirimo n'ubundi itagenewe umugore. Nuko aboneza muri rya shyamba ngo akubite amaso za ntumbi z'abakobwa be n'umugore wari ubambaraye mu kiziba cy'amaraso, nawe arumirwa, ipfunwe riramwica, abura icyo avuga. Nuko yifata ku munwa ariyumvira, bigeze aha aravuga ati: "Naraye ndikoze, abonye bya bikenya, ubone bya bikenya bitumye nikora mu nda, barabeshya, kereka noroheye, kandi si kera, ni muri aka kanya." Ahera ko asukira umugore w'amazi, akomeza gutaratamba ashaka uburyo yamuhembura. Abonye amaze kuzanzamuka, aramubwira ati: "Ndangira vuba aho za nkweto zanjye karira amaguru ziherereye, njye gufata ba bagome batumye nihekura." Zari inkweto z'ubugeni. Nyamuryabana yateraga intambwe imwe gusa azambaye, akaba agenze nka kilometero 30, icyo akurikiye akagifata bidateye kabiri. Nuko akurikirana ba bana yiruka cyane, arenga imisozi asingira indi, ataramenya akarere baherereyemo. Bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo, ubwo ariko bakaba basigaye akanya gato ngo bagere iwabo. Ba bana bakebuka inyuma, babona cya gisimba kiriruka kibakurikiye, kirukaga gitera intambwe birebire, kigasimbuka imisozi n'imisozi, mu kanya gato bakabona kimaze kubotsa igitutu. Sinzi uko Nyangufi yarabutswe isenga, maze yicokamo na bakuru be. Nyamuryabana aza kugera kuri iyo senga amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi, kuko we yari yavuye muhira atariye. Nuko aricara hejuru, ariko atazi ko abana barimo. Kubera umunaniro yari afite asinziriraho, ndetse aragona cyane. Abana bumvise umugono bagira ubwoba bwinshi, ndetse bibabera nk'igihe Nyamuryabana yari abari hejuru afashe rwa rukota rwe mu ntoki agiye kubasogota. Nyangufi ariko ntiyagira ubwoba, ahubwo asohoka buhoro muri rwa rutare agira ngo arebe icyo kintu, asanga ari cya kirura cyahasinziririye. Nuko asubira inyuma ubwo, maze abwira abakuru bati: "Cya kinyagwa nicyo cyahasinziriye hano hejuru, none nimuhunge vuba mujye muhira, dore ni hafi murigezayo, njyewe munyihorere ndaza nyuma." Muntahirize ababyeyi, mubabwire ko ntasigaye inyuma kandi ko nje aka kanya." Bakuru be bemera iyo nama, basohoka muri rya senga buhoro, biruka bajya imuhira. Bamaze kugenda, Nyangufi aromboka yegera Nyamuryabana, asingira cya gikota arakimududubiza, intumbi ayigarikaho. Nuko afata bya bikweto bya Nyamuryabana, nubwo byari binini rwose bimuruta. Yamaze kubishyiramo uturenge twe, asanga ari inkweto zimukwiriye rwose, umuntu akaba yagira ngo niwe wazikorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zujuje ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe gusa akaba agenze nka birometero 30. Nuko umwana w'umuhungu, aho gukomeza yijya iwabo, arakimirana aboneza iyo kwa Nyamuryabana. Agezeyo asanga muka Nyamuryabana iruhande rw'intumbi z'abakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati: "Ntabwo umugabo wawe musize mu mazi abira, size abajura bamaze kumufata, kandi barahiye ngo natabaha imari yose afite baramwica nta kabuza. Namuhingutseho bamaze kumufata, inkota bagiye kuyimutikura, nibwo andabutswe maze abasaba imbabazi akanya gato, ababwira ngo agiye kuntuma ibyo bashaka byose. Nuko ndamwegera maze arambwira ati: 'Genda umbwirire ab'iwanjye bakumpere zahabu zose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse kugira ngo mbashe kwigura, kandi ntibakuremo na kimwe, kuko nanone banyica ntabahaye umubare banciye.' Aranyihanangiriza cyane ati: 'Nawe uri umugabo, ukore uko ushoboye.' Kandi ntiriwe mvuga menshi, urareba nawe aho usize aha ngaha." Nuko kumpa izi nkweto ze ngo mbashe kukugeraho vuba, kandi utaza kunyita umubeshyi bitewe n'izi nkweto. Ubwo nanjye mperako shyira nzira, dore amaguru nayo." Umugore akuka umutima maze atangira kwivugisha afite agahinda kenshi ati: "Iri ni ishyano mbonye, ngiye kubura intama n'ibyuma, nabuze abana banjye, none n'umugabo wanjye ndamubuze." Nyangufi yari yihinduranyije rwose, kandi n'iyo atabigira uwo mugore ntiyari kumumenya, kuko igihe yabacumbikiraga hari igihe cy'ijoro cyane, ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko Mukanyamuryabana arundumurira zahabu n'ibifaranga bitagira ingano aha Nyangufi. Nyamuryabana yari akize koko, maze umwana w'umuhungu abirunda mu isanduku maze arikorera, aboneza iy'iwabo. Umugore asigara yibwira ati: "Nibigende, aho kubura umugabo wanjye nk'uko nabuze abana banjye amanzaganya." Nyangufi ahingutse iwabo bamwakirana ibyishimo byinshi, nuko abashyikiriza umunyago yari atahanye, maze bashyira hejuru kizima. Ababyeyi n'abakuru be bari mu minsi mikuru y'umunezero bari bafite. Nuko Nyangufi akiza umuryango we atyo. Mukomeza gukora subscribe kuri iyi channel ndetse na share ndetse na comment, tubagezaho imigani itandukanye nyarwanda. Dukomeje n'igice cya karindwi cy'umugani Nyangufi na bakuru be. Nyangufi yari afite ubwenge bwinshi, akamenya no guteganya cyane, kandi ntiyibagirwe gushimira uwamugiriye neza. Yageze mu nzira ava kwa Nyamuryabana, aratekereza ati: "Ibi bintu mbitunze njyenyine cyangwa se bikihakirwa n'umuryango wanjye gusa, naba mpemutse cyane." Nibagiwe kwitura uriya mubyeyi ubuntu n'ineza yangiriye, Imana yanyanga rwose, n'abantu banyita umuhemu." Nuko afata ya mafaranga ayacamo imigabane itatu: amwe ayabika ahantu hiherereye, andi ayagura amasambu abiri meza kandi manini, ayandi ayaha iwabo. Ibyo byose abikora ntawumubwirije kandi nta n'umwe ubizi. Nyangufi rimwe na rimwe iwabo bakajya bamubura, ntibamenye aho yagiye, naho ari mu masambu ayubakisha amazu, ari nako ahingisha imyaka y'amoko yose. Byose bimaze gutungana, ashaka inzoga, ajya kureba Mukanyamuryabana. Agezeyo asanga yamerewe nabi cyane kubera umubabaro n'agahinda kenshi yari agize gupfusha rwa wenyine, agakubitiraho no gupfakarira muri iryo shyamba. Mu kiganiro yagiranye nawe no mu ikoraniro ry'inyamaswa z'amoko yose yari arimo, yari asigaye atagira kivurira. Yari asigaye yicuza icyatumye yemera gushaka mu nyamaswa, yifuza icyahamukura kikamugeza mu bantu. Nuko Nyangufi akihagera aramusuhuza, undi amusuhuzanya impuhwe zivanze n'agahinda, ariko ntiyamenya Nyangufi na gato. Yabaye akimubona atekereza ati: "Ubanza yaba uwo mu muryango wanjye waba wamenye ibyago nagize, none akaba aje kundeba." Byose bimubera urujijo, kuko yari yaravuye iwabo akiri muto cyane. Ntibyatinda Nyangufi aza kumwibwira neza, nuko amutekerereza ibyamubayeho byose na bakuru be, n'ukuntu uwo mubyeyi yabagiriye neza akabacumbikira, n'ibyaje kuba byose aho umugabo we atahukiye, aza kugeza ku rupfu rw'umugabo we, no ku bintu yari atunze, ati: "Byose nabigiriye kugira ngo nihimure cya gisimba Nyamuryabana. Mbonye n'uburyo nzagukura mu nyamaswa zo muri iri shyamba, maze nkagusubiza mu bantu." Nyangufi arakomeza ati: "Burya nabonye uko umerewe, nibuka ya magambo cya gitindi cyakubwiraga gishaka kukurya, mbona ko amaherezo nawe kitazatuma ubaho. Niko gukora uko ushoboye rwose kugira ngo ngukize." Nuko Nyangufi akomeza kumvisha uwo mugore ko kutaba mu bantu ari byo byamuteye kugira ibyo byago byose. Agiye kurangiza aramubwira ati: "None ikinzanye hano, mubyeyi, ni ukugusura nkagusaba n'imbabazi, kuko ibyakubayeho byose ni njyewe byakomotseho, no kugushimira ineza yose watugiriye hamwe na bakuru banjye. Nubwo ntashobora kukwibagiza umubabaro ufite, ngaruwe hano no kugira ngo nibura ngerageze nkwereke ko utari wenyine." Muri ako kanya amuhereza imyambaro ati: "Akira imyambaro myiza, mubyeyi, ejo hatazagira ugukina ku mubyimba asanze utagira icyo wikinga." Nuko Mukanyamuryabana yakirana ubwuzu iyo myambaro, maze amara akanya yitegereza Nyangufi. Bwari ubwa mbere abonye umugiraneza nk'uwo, kandi nta wundi wari waraje aho kuva aho yagiriye ibyo byago byose. Ubwo Nyangufi yungamo ati: "Ikindi kikwereka ko utari wenyine ni uko ntari bugusige muri iri shyamba. Ndashaka kukujyana iwacu, nkakwereka ababyeyi banjye, nkagusaba ko mwakwibanira, maze ukava mu nyamaswa ukajya mu bantu." Umugore abanza gushidikanya, yibwira ati: "Uyu muntu waje ari simusiga, aho ntashaka kumbera nka mbere? Umva ko ari we wanyiciye umugabo, agakubitiraho kuntwara imari yari kuzamfasha muri aka kaga. Mana yanjye, se nanjye arashaka kunyica?" Akomeza gutekereza yibaza ukuntu akwiye kubigenza. Ubwo ariko Nyangufi niko akomeza kumwingingira. Amwumvisha ko nta kintu kibi ashaka kitari kuzamugirira akamaro. Aho bigeze, umugore aza kwibaza, asanga nanone naguma muri iryo shyamba wenyine azarushaho kumererwa nabi. Niko kubwira Nyangufi ati: "Hogi tugende mwana wanjye, numpinduka uzankoresha icyo ushaka, n'ubundi ntacyo nari nteze kwimarira." Nyangufi aramusubiza ati: "Humura, ntacyo uzaba, sinarota umererwa nabi nkiriho, kandi ni wowe watumye ndusimbuka." Nuko bafata inzira, Nyangufi ajya imbere, baragenda no kwa se. Ahageze abereka uwo mubyeyi wabagiriye akamaro katagereranywa. Arangije abwira nyina ati: "Uyu nguyu mugereranya nawe, maze icyo ngusaba ni uko mwazabana nk'inshuti nyanshuti, mukazatandukanywa n'urupfu gusa." Abwira na bakuru bati: "Uyu nguyu tuzakomeza kumwubaha nk'uko twubahaga mama watubyaye." Ahera akabwira ababyeyi be na muka nyamurya abana ati: "Nimuze mbereke aho mukwiye kuba heza." Abajya imbere maze abereka ya masambu n'amazu yubakishijemo n'imyaka yose yahingishijemo, abaha na ya mafaranga yari yarabitse. Umuryango wa Nyangufi ujya mu isambu imwe, muka nyamurya abana nawe ajya mu yindi. Nuko bose barishima cyane, baranezerwa kandi babana kivandimwe, n'Imana ibaha kumererwa neza. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo: "Umwanzi agucira akubo, Imana igucira akanzu." Kandi bati: "Inda nini yishe ukuze." Abandi bakongera ngo: "Jya ubagarira yose, ntuba uzi irizera n'irizarumba." Nibyo koko, ineza yiturwa indi. Si njye wahera, hahera umugani wa Nyangufi na bakuru be.